ibinyamakuru bikomeye birimo na African Intelligence biragaruka ku magambo rutwitsi ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi ashoza intambara mu buryo bweruye ndetse yinjiza mu rugamba igihugu cy'u Rwanda mu buryo bukomeye mu bikorwa karundura kugeza ubikomeje kumvikana ku butaka bwa Congo nubwo ngo ibiganiro byongeye kuba umurangura byongera guhuza intuma z'u Rwanda ndetse n'iza rwa demokarasi ya Congo mu kurebera hamwe ibijyanye n'umutekano ndetse ngo n'amakuru y'ubutasi ibyo byose ngo ntacyo na kimwe kugeza ubu buze kugeraho kuko uyu mugabo ahindagurika mu buryo bukomeye cyane inama y'abaminisitiri yongeye guteranya neza neza Kinshasa ku mugoroba ushira kuri uyu tariki ya 8 z'ukwezi kwa 8 2024 hanzuriwemo ibintu bikomeye cyane kugeza kuri aka kanya byongeye gutegisa abatari bake ese urugamba rwakomeje cyangwa rugomba kugeza ku herezo M23 irasabwa iki byose byose katuze tubikubwire neza gatanu kuri gatanu twamaze kubimenya si ibyo gusa tujye kwinjira neza muri silent mission ikomeye cyane M23 yakoze igafatiramo abasirikare baje mu butumwa bwa Samedi RC ku butaka bwa Congo baturutse muri Sadc mu gihugu cyangura kugeza ubu M23 ngishobora kwisanga iri kuganira n'iki gihugu kukurekura imfungwa zabo zigera kuri eshatu zafashwe fatanwa n'ibifaro bigeze kuri bibiri bigatwarwa n'abasirikare baturutse muri Afrika y'Epfo ese iyi misiyo yakozwe ite M23 bigamije iki katuze tukubwira amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande M23 kuzenguruka umupaka wose wa Uganda udakuyemo agace na kamwe bifite icyo bivuze cyane ku butaka igihugu cya Congo birasobanurwa ukundi bikongera gusesengurwa mu buryo bukomeye kugeza kuri aka kanya bishobora no kubyara andi mahari ndetse n'intambara ikomeye cyane ishobora kongera kwivangwamo kugeza ubu n'ubutegetsi bwa Kinshasa buri kwamagana ubwa Yoweri Kaguta Museveni kubwe impamvu turi buze kuvugaho neza gatanu kuri gatanu si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ibintu birakomeza kuba bibi cyane nyuma y'uko M23 ubu tuvugana ngo yamaze kuzenguruka neza cyaga cya Edward n'inzara ikomeye cyane ku baturage ngo batazongera gupfa koronka icyo ari cyo cyose kivuye muri iki kiyaga kizwi ubukungu bukomeye bwo kohereza amafi ndetse n'umusaruro uhambaye cyane ibyo byose ngo bikaba neza bikorwa ubutegetsi bwa Kinshasa kugeza ubu bwamaze guhomberamo mu buryo bukomeye cyane ariko nanone bukaba butazi ngo bwagarura neza ikizere mu baturage gute bakaye 23 kugeza ubu duce bafite ibyo byose turaje tubivuge si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande FRDC ngo yabigiye kwiyahura bwa nyuma mu mateka ikongera kugurutsa indege ngo nta by'imikino birimo bikajya kurasa kuri M23 mu gace ka Ruberongo ndetse na Masisi ese indege ziteganya kugira ngo zijye guhaguruka ngo zerekeze mu bikorwa bya gisirikare FRDC ishaka ni zihe katuze tugwa amakuru y'ingenzi kandi akomeye cyane turagaruka nanone muri operasiyo zose ziri gutegurwa neza neza mu kibaya cya Nyiragongo ni operasiyo zikomeye cyane bivugwa neza ko zimwe zamaze gutangizwa ese ni zihe nimo makuru akomeye kandi atandukanye ku mutekano politiki na diplomasi twongeye kugutumiramo w'inshuti yacu akadasohoka wirereye hose guze nanone twongere duhure hano ku muyoboro mugari makuru yagezweho turebe hamwe byose bikomeje kuvugwa maze wibuke kubana natwe ukanda like subscribe ni kuri buto mutuku ukuri no kuzugira maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye amagambo rutwitsi ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi ngarahago ahedi igihugu cy'u Rwanda ngo ndetse n'igihugu cya Uganda kwinjira neza mu rugamba bafasha M23 mu buryo bweruye kuko ngo aribo bonyine basobanukiwe neza ibyo kibazo cya M23 ngo nubwikomeza gushinjwa u Rwanda ikegekwa ku Rwanda mu buryo bwari bwo bwose ndetse ngo uyu mutwe ugahindurwa u Rwanda ku ngufu ibyo byose ngo bifite icyo bivuze cyane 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 ku gisirikare cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Rwanda kugeza kuri aka kanya ni umutego ukomeye cyane ngo Tshisekedi ashaka kuzagushamo igihugu cy'u Rwanda nyuma ya propaganda nyinshi ndetse n'ibigambo byinshi byavuzwe ariko cyane cyane ibyo gushaka gutamika u Rwanda ibihugu by'amahanga kugira ngo bifate ibihano bikakaye kuri iki gihugu ubuyobozi bacyo kuko bagabye ibitero ku butaka bwa Congo hifashishijwe umutwe wa M23 ngo w'igihuha kugeza kuri aka kanya bikagendana ngo na raporo zikaze cyane zihora zikorwa umunsi ku wundi zirimo ruswa ndetse n'amagambo kugeza ubu rutwitsi ashinja u Rwanda ngo kuba rufite abasirikare ku butaka bwa Congo ibyo byose ngo bigakomeza kwegeka ku Rwanda mu buryo bukomeye cyane Tshisekedi kwifata ubwe akivugira ati njyewe nzaganira na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame w'umunyabyaha mubaze ngo impamvu yateye neza abaturage bacu ngashaka kubarimbura nk'ibyo ngibyo ariko sinzigera nganira na M23 ese ibyo byo bishatse kuvuga iki kugeza kuri aka kanya nubwo tuvuga aya makuru inama ikomeye cyane yabaye ku munsi w'ejo ihuje abashinzwe iperereza ndetse ngo n'umutekano hagati y'u Rwanda ndetse n'urwego rwa demokarasi ya Congo i Rwanda yari kurebera hafi neza ibyo bikorwa kugeza ubihora bishinjwa u Rwanda ngo nicyakorwa kugira ngo neza neza impande zombi zigire ubwo
bwumvikane. Ibyo byose birakomeza kugeza ubu kwerekana neza ko ikibazo kikiri kibise mu buryo bukomeye. Kugeza ubu ariko nanone amagambo rutwitsi avuga ko M23 dashobora kuganira neza ngo n'igisirikare ngo cya leta ndetse ngo n'ubutegetsi bwa leta ngo buhure na Tshisekedi we ngo ubwenge akiri perezida. Ibyo byose nabyo byongeye kuba indi impamvu ikomeye cyane igaragariza amahanga ku uyu mugabo ashigikiye intambara n'ibikorwa bikomeye cyane, bityo ko M23 isa nk'iyaguhawe go ahead ibyo kongera kwamaganwa ndetse no kuvuga ko ngitagomba gufata umurwa mukuru kivu y'amajyaruguru Goma. Ibyo byose bitangiye gusirwa gusibwa mu mitwe y'abakomeye kugeza ubashigiki ibikorwa bya gisirikare ndetse na operasiyo zose M23 irimo ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko izo kukomeza kwigarura ibice bitandukanye no kubohora neza n'izuduce dutandukanye. Iyo ikomeza kuvuga ko twaboshwe n'imitwe kugeza ubikomeye cyane y'iterabwoba ndetse girakomeje gukora ibikorwa bibi ku butaka bwa Kongo. Ariko nanone umuriro ukomeje kwaswa bya nyabyo hakoreshejwe kugeza ubasirikare ba Monisco bahawe na bundigo ahedi yo kurasa kugeza umutwa M23 bafatanyije n'abasirikare ba Sadc muri Scring Book muri operasiyo ikomeye cyane mu bikorwa bitandukanye cyane bikomeje kumvikana neza ku butaka bwa Kongo. Amakuru dufite abasirikare b'Abarundi ngo barenga byibura 1000 nibo bagiye koherezwa kugira ngo baze barinde umujyi wa Goma. Mu makuru kugeza ubu turibuze kubadondosha akantu ku kandi bagafatanya n'abasirikare ba Monisco ndetse na FDLR. Ariko nanone Monisco kugeza ubu yamaze gutangiza ngo operasiyo zikomeye yambariye urugamba ndetse abasirikare yamaze gucagura bagomba guhita bahabwa ibikoresho bikomeye cyane birimo n'imbunda zihambaye kugeza ubifite ku butaka bwa Kongo kugira ngo bitangize urugamba. Ibyo byose byamaze gutegurwa mugunga n'urugamba karundura kugeza ubu ngo rukugenda rwigabanywamo amakamyo yiteguye kumena abasirikare ivumbi ngo rigatomoka bakarasa mpaka kugeza ubwo M23 igomba kwibwiriza gikava muri aka gace ngo uko byagenda kose. Ese uru rugamba ruraza kuba ruhagaze gute? Twe dukomeje gukurikirana akantu ku kandi. Si ibyo gusa, twinjire muri operasiyo Silent ikomeye cyane. Ni operasiyo bivugwa neza ko M23 yakoze ku munsi w'ejo guhera ku masaha y'igicamunsi neza neza saa 11. Ni operasiyo ivugwa neza ko ari abasirikare kugeza ubu bakorera mu butumwa bwiswe Samedi arasi boherejwemo na Sadc ku butaka bwa Kongo n'abasirikare bagira kuri 4. Bivugwa neza ko bari mu gifaro maze ubundi cyagira mu nzira kigaturikanwa na mine bigasa nkaho gihiye. M23 yabikoze ibishaka muri ambushi ikomeye cyane maze ubundi ibibagezeho mu buryo butunguranye cyane bagishaka gushyiramo ipine. Nibwo hise bose batunga imbunda maze ubundi babwira ko bagomba kwinjira mu gifaro wo muri Afurika y'Epfo aragitwara iberekeza iyo maze ubundi rabatwara imbohezi intambara kugeza kuri aka kanya. Ni operasiyo yari icecetse cyane kuko itumvikanyemo amasasu uburetse guturika guke cyane kongiye kumvikana. Ibi byatumye igisirikare cyo murangura kihutira guhamagara intumwa za M23 mu buryo bwihuse cyane bababwira ko bagomba kubabikira mu basirikare bagomba rwose ngo kuca inkoni zamba bagakora iyo bwabaga bwose bakabohereza. Ariko usibye ko ngo batagomba kubasubiza intwaro zabo ariko ngo bagomba kubohereza rwose ngo ntakabuza. Ariko ibyo byose M23 iracyabinegosiya ku buryo ashobora kubihererekanwa ry'ibindi bintu kugeza ubu bitazwi. Ariko ngo ibiganiro birakomeje M23 mu gace ka Sake neza neza mu Kimoka n'ahandi henshi ku muhanda kugeza ubu Kicanga aho siryamye amajanja nyuma y'uko FARDC ikomeje kwiteguza mu buryo bukomeye ifatanyije na Sadc ko ari ibitero karundu rigomba kwigabaho. Amakuru yose akaba yamenyekanye. Ariko nanone kwizenguruka ngo no gushaka gukora ibi bikorwa byose bikaba byakomeje kuba hibera ihurizo rikomeye bitewe n'amakuru make cyane haba y'ubutasi cyangwa se surveillance yariyo yose bakora kugira ngo bagweho byose bikaba ikibazo. Bakaba batazi ngo M23 biherereye hehe, itagira mbushihe, ifite ibikoresho bingana iki, izakora ibishoboka byose kugira ngo ihave se. Ibyo byose ngo bikaba byababanye ikindi kibazo kugeza ubu kandi kikabihurizi rihambaye cyane ku buryo batazi ngo bazapfumurira he muri ibikorwa byose na operasiyo za gisirikare ziri kumvikana neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa, kwinjira neza nanone mushamba kugeza uburya nyiragongo ahumvikana FDLR ibihumbi zikomeje kuryamira amajaja abasirikare ba Sadc ndetse ngo n'abasirikare ba Monisco bongiye kwatera matako ari benshi cyane mu buryo bukomeye bazanye ibikoresho n'imbunda zikaze cyane kuri uyu munsi ngo batangiye kubatoza neza neza ngo gucungera imipaka kurasa kure no mu ntera ndende ngo kumenya uyu mwanzi ari ndetse n'ibindi bikorwa kugeza ngo bigaragaza neza ko bashigikiye intambara ikomeye cyane iyo Tshisekedi yifuza bikorwa kugeza ngo bigaragaza neza ko ubutegetsi bwa Kinshasa ngo bukomeje kugenda ngo bubahe ikaze nyuma y'iminsi busa nk'ubwabarambiye mu buryo bukomeye ngo bitewe n'imyaka myinshi bamaze kuri ubutaka bakaba batarigeze bagarura amahoro. Gusa igitangaje ngo kuba bagiye kurasa M23 bafatanyije n'ingabo za Sadc ndetse ngo bagahabwa amafaranga ya UN
ni ikibazo gikomeye, ariko nanone bivugwa neza ko ngo na FDLing itazahwema kuyaryaho ndetse ngo bakorane nayo kuko ari ibizinzira n'ibikorwa ngo byinshi cyane kugeza ubu ngo ijya iyoborama babarwanyi ku bikorwa byose na operasiyo za gisirikare zumvikana ku kigo cy'imirwano, bikaba ikindi kibazo cyihariye kugeza ubu gishobora kwicisha batari bake muri ibikorwa byose na operasiyo za gisirikare zikomeye. Gusa ariko nanone tubibutse neza ko hamushamba rya Nyiragongo rituranye neza no hafi y'Urwanda hari ingabo z'Urwanda nazo ziryamye amajanja mu bikorwa kugeza ubihora byiteguwemo nk'intambara ikomeye cyane ishobora kuzavuka muri aka gace saa kuyindi. M23 iratangaza ko muri iki gitondo neza cyo kuri tariki ya 8 yongeye kugwishwa ibisasu hafi n'ibirinduro byayo biherereye muri iri shamba. Gusa abasirikare bayo n'abakomando ngo bari bahugiye mu zindi operasiyo n'ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu bitigeze bigira ikintu na kimwe bivugwaho. Ariko nanone M23 igatangaza ko yatangiye kwatakwa intambwe ku yindi n'umurota ku wundi yiteguye kwirwana igasubiza ibyo bitero byose inyuma bikomeje kumvikana neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Gusa twebwe amakuru dufite kandi atugeraho yizewe aremeza ko intambara iri gututumba mu buryo bukomeye, impande zombi ziri kureba na yingwe mu buryo bukomeye ku buryo biteguye kugeza ubu ngo guhangana imbona nkubone ivumbi rigatomoka. Mwese mukumva urugamba mutigeze mwumva ngo rwose rwa mbere mu mateka mu bikorwa bitandukanye na operasiyo kugeza ubu zikomeje gututumba neza neza muri aka gace mu bikorwa bikomeye. Nanone kandi ku rundi ruhande intambara iratutumba mu buryo bukomeye yo mu kirere, ni intambara karundura FDC yamaze gutegura indege za surambaya zigaragaye muri iki gitondo cyo kuri tariki ya 9 z'ukwezi kwa 8 zicaracara hejuru neza neza y'ikirere cya Goma. Ni indege kuvugeza kuri aka kanya zitari zitezwe ngo kuba zazamurwa ikirere nyuma y'iminsi kugeza ubuhumvikana ndi makuru akomeye cyane neza neza akomeje kumvikana ku kigo cy'imirwano ko M23 ngo bagomba kuyirasa uko byagenda kose FDC gahebera urwaje ngo abashoferi n'abakoordine ngo bakoresha ngandi merekezo ngo atajyanye na GPS ngo nibo bagiye kwifashishwa bakoresha ngo uburyo bwa gihanga, ariko ngo bakagomba guhiga M23 paka bayirimbuye burundu. Ese ibi bikorwa ngo biraza gushorwa makayabo kenshi cyane abacancuro ngo barumvikana muri iyi operasiyo ikomeye cyane igiye gukorwa n'igisirikare kirwanira mu kirere urwego rwo gutinyisha ngo no kugeza gukwereka M23 ko imbaraga FDC ishaka kuzana ku kigo cy'imirwano n'ibikorwa bya gisirikare zidashobora kurangira ngo nubwo barwana igihe kingana iki ngo ariko FDC iracyafite ibikoresho abasirikare ngo bafite ubushake bwo kurwana n'ibindi byinshi kugeza kuri aka kanya bisa nk'aho ari ukwihimura kuri M23 bikozwe na Perezida Félix Antoine Tshisekedi. Kuva yagira Kinshasa ngo abasirikare ngo bongeye kongererwa morali mu buryo bukomeye banasezeranwa kugeza ubu amafaranga menshi cyane bashobora guhabwa mu gihe cyose ngo bakoze ibikorwa bya gisirikare bishimishije uyu mugabo kugeza kuri aka kanya wamaze kwemeza eta majoro ko igomba gukora ibishoboka byose igakora n'akazi gashoboka kose kugira ngo FDC igire ubushobozi buhambaye cyane muri bikorwa kandi yumvikane kugeza ubu munsi nzi kuko abaturage ndetse n'igihugu bamaze kubatakariza icyizere kuri urugamba batazarushobora nubwo bifatanyije n'abasirikare benshi kugeza ubu. Ariko bivugwa neza ko bashikeneye kurwanya M23 bose yabahaye ikaze igomba kuzaguza ibikoresho ngo neza neza ngo n'ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare bitewe ngo n'ingufu ariko nazo ngo ziri kuvugirwa ku munwa gusa zitarerekanwa mu bikorwa mu gihe M23 yo ikomeze kwigarura uduce ndetse igakomeza gukora na operasiyo zikomeye zishegesha ubutegetsi bwa Kinshasa mu buryo bukomeye muri iyi minsi ihambaye cyane y'ibikorwa bya gisirikare na operasiyo zikomeye zerekeza igoma no mutundi duce dukomeye turimo na Rubero. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Tshisekedi yamaze kwikuraho mu buryo bukomeye kongera gushumuriza intare za sarambwe abasirikare mu buryo bweruye noneho baraje bafate goma ivumbi ritumuke babigenjeje gute ubu M23 yifashishije ubwatirahangana na marine zose z'igisirikare cya FDC nicyo gisirikare gikomeye kugeza ubu yari isigaranye bikorwa na operasiyo ngo zo gutabara abasirikare aho bita kugeza ubu Minova na Bweramana bikorwa bidasanzwe kugeza ubu bya gisirikare byo kuzenguruka M23 nyuma y'uko yigarura uduce twose kugeza ubu tuzengurutse Lac Edward zifashishwagamo amato n'ibikorwa kugeza ubu bya gisirikare. M23 iri guhangana byeruye na marine z'igisirikare cya FDC intambara yo mu mazi itari yakigeze yumvikana n'umunsi n'umwe M23 iri kuyibarizwamo ese iri kuyifata mite bwa mbere M23 kugaragara irwanisha marine nibwo bwa mbere kugeza ubu nanone biri kumvikana ko M23 iri kurwanira mu mazi irashaka iki irashaka kwerekeza he ababyumva mwese bumuru kubyumva neza ko Goma yaziwe yaziwe mu byumve neza Goma ko igiye gukurwamo ko byagenda kose M23 gukomeza kugota Minova mu buryo bukomeye ihondagura byeruye abasirikare b'Abarundi yatumye deployment n'ubufasha ubwari bwo bwose butongera kwakandagira nyuma yo kwishimusa ubwato bw'intambara rutura kugeza urufi bufite ikoranabuhanga
bigezweho, ibikoresho bya gisirikare bigezweho. FRDC yabuza himenera operasiya kantu ko kandi turayifite, iraryoshye cyane, mwese muze duhure turebe hamwe ibikomeje kuvugwa. Ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turagaruka neza ku butaka bwa Kongo, twinjire neza muri Wazarendo. Uyu bayoboye nta wundi ni ndaruhutse domini nawe umaze kumenyekana cyane kurusha abandi mu gutegura ibitero byinshi cyane byagiye byibasira M23. Eyo umuryango umwe bw'ihugu by'Uburayi wamaze kumucisha akanyafu, nawo umufatira ibihano byo bikakaye cyane kurenza ibyo bafatiye M23. Ashinjwa ubwicanyi n'ubugizi bwa nabi, gukorana kugeza ubu n'imitwe y'iterabwoba irimo ADF narundetse ngo na FDLR. Ibyo bikorwa bye byose kugeza ubu kano kanya byongeye gutuma Tshisekedi atabona uko agenda myifashisha mu bikorwa bimwe kugeza ubu, ngarahabwa amabwiriza asa nk'ayihishe ndetse nayo mwijima. Ese uyu mugabo arakomeza operasiyo za gisirikare? N'ibyishimo n'insinzi kuri M23. Katuze tubabwira impamvu. Nyakakoma hafi na Viricumbi, agace ka nyuma kafashwe n'igisirikare cy'intare zarambwe, kakaba gace kugeza ubu kari gakishije Lake Edward. Kugeza ubu M23 yamaze gucakira mu buryo bukomeye umujyi mukuru, kugeza ubu bucuruzi bw'amafi n'ibindi byose bikomoka mu nyanja M23 imaze kwigarura kugeza neza neza Iyifashe burundu. Ese bivuze iki kuri M23 guhangana na marine zose z'igisirikare cya Ifashe zikabura aho zongera kumenera burundu maze M23 igashirwa ku rwego rwo hejuru kuri operasiyo zikomeye nk'izi ngizi? Byagenze bite kugeza ubu M23 irakora iki kugira ngo noneho ikomeze operasiyo zayo za gisirikare? Zikomerejeho n'imbaraga zabo zigiye kwerekeza he? Byose turabifite neza gatanu kuri gatanu, katuze tubikubwire. Irubero ndetse ngo na Butembo ibintu birakomeza guhindura isura, ni bombardi ikomeye cyane, abaturage bari kwamagana FRDC bidaye noneho mu mihanda mu buryo bweruye ngo nigende itabateze intambara ikomeye cyane, ngo bagiye gufasha M23 vana bwangu ngibyo guhonga aka gace kubera FRDC. Ibyo byo rwose ngo ntago babishaka, ni bari ke M23 hafate niba badashoboye kuharinda cyangwa se ngo bayivane mu nkengero z'imijyi, ngo kuko ubwo abaturage bakomeje kugira ngo bwabishe mu buryo bukomeye ibitari byo ngo babavire mu mijyi. Ibyo byose bikomeje guhinduka intambara ikomeye cyane FRDC kurwana byamaze kunanira, bikubiye mu makuru akomeye ku mutekano politiki na diplomasi. Neza tugiye kugaruka ku butaka bwa Kongo, ikaze mwese nshuti zacu zakadasohoka, twongere duhure turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa, maze mwibuke kubana natwe mukand like subscribe kuri butumo tukumukore no kunzugira, maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Nimirepoko nimirwano noneho iri serie cyane ku buryo benshi bari kugira ngo ni filime yamaze gutangizwa neza, iri gukinwa n'abakinnyi babiri ariko umwe akaba bigomba kurangira atsinzwe, hakerekanwa kugeza ubuzazamurirwa amaboko hejuru maze ubundi agakomerwa amashyi, hakerekanwa kugeza ubuzanatsinda mu buryo bukomeye cyangwa se agatsindwa byanyabya agahondagurwa mpaka yongere no kuzamura umutwe mu buryo bukomeye. Twebweho katwinjire ku kigo cy'imirwano hagati ya koalisiyo kugeza ubuza FRDC ziri guhangana bikomeye na M23, duhereye mu gace kugeza ubu kabwiramana na Minova, tubabwire neza iby'ama operasiyo karundura kugeza ubu M23 ikomeje kubarizwamo, ariko none hakaze cyane ku rwego rukomeye. Bwa mbere igisirikare cy'intare zasarambwe ubu kiri guhanganira mu mazi na marine zose z'igisirikare cya FRDC hifashishijwe ubwato bw'intambara. Abasirikare bake kugeza ngo batojwe neza gukwepa ibisasu ndetse bari gukoresha radari zo mu mazi maze ubundi bagakwepa misile karundura kugeza ubu, ubundi bakavuza koalisiyo zose kongera gutinyuka kohereza ubufasha bwo bita Minova. M23 ikazenguruka bikomeye, abasirikare bahabarizwa ikaba bombarida byanyabyo mwabantu mwe guhera ku munsi w'ejo ngo babasigayemo n'imbarwa. Ikigo cya gisirikare kugeza ubu kibarizwa Minova ntibarakinjiramo, ariko ibyo bakoreye abasirikare bari kuhaba nagombamunwa gakomeye cyane ku buryo benshi bari kuvuga bati ese ubu ninde ubundi kiramuka? Nyuma y'imbunda zabo zamaze gucecekeshwa mu buryo bukomeye, M23 ngo ntihisite ibinjirana, ikabareka ikababombarida bakabura ibikoresho, ibisasu bikabashirana, bagahamagara ku byombo maze bakababwira ko buretse kwifashisha indege nayo itabonaho inyura nta kindi kugeza ubu gishobora gukora ari ukwirwanaho mu buryo bukomeye. Kugeza ubwo babonye insinzi ibitari ibyo bose ngo bagafatwa miri M23 ngo nibyishaka byanyabyo vuhana bwangu dushobora kubona neza neza M23 ivuga ko yamaze gufata rimwe abasirikare barenga 500 cyangwa 600 ba koalisiyo ya FRDC ndetse n'abasirikare b'Abarundi, ni batayo nyinshi zibarizwa ahantu ngo zari zaraje guhagarika M23 mu buryo bushoboka bwose ngo itazigera yinjira muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse ngo ipfe kwinjira Goma mu buryo bworoshye, hazatangirwa ramforo zikomeye cyane za FRDC.
ariko ibigiye kubaho nagahumanwa mu munwa gakomeye cyane. Mwese muri buze kumva M23 nyuma yuko yigaruriye rumbishi ikazenguruka utuduce twose, ikashinga intwaro zikomeye, ikajya bwira mana hejuru naho harasivumbira igatumuka. Abasirikare bose bahari bakamanuka neza neza minova rwagati, batinya ko ibitero bya M23 bishobora kuza bahananura yo bikomeye cyane. Ubundi ngo bakitabaza za marine M23 ikazitega mbushi, ivumbira igatumuka ikaba kamato, bamwikana batwikira mu mato. Ibi ngubu bintu byamaze guhindura isura ku buryo FARDC isigoterwa hose mo hagati, maze ubundi bagasanga bakoze defense mu mazi ku buryo ngo naho badashobora kwacika mu buryo bukomeye muri za mbunda zabo zikomeye. Bakahongera ubufasha n'ibikorwa bya gisirikare byose bigezweho, M23 isa nk'iyatangatanze igakora mbushi ya karaha butaka ba basirikare. Ubu bakaba bari kurira mu myotsi ndetse bakabumiwe bari kubombarirwa mu buryo bukomeye no muri ruwatse mu kigo cyabo cya gisirikare. Baheze mu myobo, bamwe bashuhiye mivumbira iratumuka, inkomere nyinshi ziri gupfa umusubirizo bone rwo rupfu ngo ndayishimiye, ndetse ngo na Tshisekedi bamaze gukatira abasirikare barezwa muri aka gace. M23 igiye kwigarura nta nkuru ikubise bikomeza. Marine yamaze kumarira mu mazi mu buryo bukomeye bwa mbere kuva yinjira ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Congo. Imvumbi ryatumutse mu abantu mwe n'operasiyo zikomeye neza neza, natwe dukomeje kuvugaho gatanu kuri gatanu kubera ko byamaze kuba bibi cyane kurushaho ku kigo cy'imirwano. Nyuma y'amagambo ya Perezida Félix Antoine Tshisekedi, nanone tudatinze twinjire muri operasiyo nyakakoma, agace kamwe gusa kari gasigaye muri teritwari ya Rucuru yanye n'agace n'ubundi kitwa Viricumbi, kari gafitwe n'abasirikare b'intare za Sarambwe, ahantu habarizwaga kugeza uwo marine nyinshi ziharwandira kuko hegeranye n'amazi hari ikiyaga kitwa Lake Edward. Mwese muzi kugeza operasiyo za gisirikare za M23 zaranzwe bikomeye no guhangana n'abasirikare barwanira mu mazi. Mwese muzi ko zina rya marine b'igisirikare cya Ifashe kugeza uwo mazi baragikubita ivumbira iratomoka, ngo bahunze kibuno mpamaguru bose bundi ngo bahungira mu bwato biruka nkaberekeza muri Rubero. Abenshi kugeza ubu bafatirwa neza neza aho hantu, imbohe zigera kuri esheshatu nizo zafashwe, ubwato butatu kugeza ubu bw'intambara nabwo burafatwa, hafatwa intwaro nyinshi. Nyakakoma agace ka nyuma kugeza ubu kongiye kuvugisha Ifashe mu buryo bukomeye, eta majori kaburayicira na imira kuko ari tubu bari kuyireba, bakabona ko M23 nta kintu na kimwe isigaje kugira ngo teritwari ya Rubero kugeza ubu neza neza bazayigeremo baciye no mu mazi, ndetse bakabona ko bamaze gutakaza ibice kugeza bashobora kwifashisha amato mu gihe ngo kwifashisha indege n'ibikoresho byayo byose bidashoboka M23 mu gace irimo, kuko ngo bazi neza ko ikoranabuhanga ryayo n'uburyo bwose kugeza ubu badashobora gupfa kuyibona, badashobora no kubona aho barasa, kuko uretse kurasa abaturage ariko kuyivumbura no kubona amakuru yo muri ako gace ari imwe mu bikorwa kugeza ubu bigoranye bidashobora gupfa kwisukirwa n'abasirikare ba Ifashe. M23 yamaze kugera ku rwego ruhambaye cyane muri ibikorwa byose n'operasiyo za gisirikare, nyuma y'ibyikoze kugeza ubu byongeye gutungura neza eta majoro ikigarura uduce kugeza ubu bamwe bari guhunga gusa ntabyo kurwana, ababitinyutse rwose no kumarika intwaro gusa buretse kuyikwaka n'isasu nta bindi ngo kugeza ubu bikurikiyeho. Ibyo byose biratanga icyizere cyi ku basirikare kugeza ubu bafadese ngo bari kwiyemeza kuzatangiza imirwano bahiriye neza neza ngo neza mu birometero byinshi igoma naho bamaze kwatakirwa. Ese M23 ibikorwa byo bya gisirikare kugeza ubu bikomereje he? N'ahandi ni Goma na Rubero, nta kindi ubu kigiye kuba buretse icyo gusa ni kubu bigiye gusobanuka, kandi ngo ni imirwano igomba kugaragaza itandukaniro kuko n'ubundi ibintu byamaze guhindura isura. Nta kuganira na M23 usibye isasu riri kuvuga gusa ni bombarde n'ibisasu byonyine, nta kindi ngo kigomba kuzumvisha Tshisekedi ngakemera kivuguruza buretse ibyo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Rubero ndetse na Butembo, abaturage bongeye kwihereza neza neza imihanda mu bitukano by'akataraboneka bama Perezida Félix Antoine Tshisekedi n'igisirikare cye cya Ifashe. Ati mutuvire muduce kuko ibintu mwebwe mwatuzaniye ni urupfu gusa nta kindi, mutuvire muduce rwose turabarambiye mu buryo bukomeye, mwatumye M23 twegera maze ubundi mwanga ko yinjira ariko n'ubundi ntimwayisubiza inyuma, tubaho mu bwoba bukomeye turi gutinya ko dushobora kuzaraswa isaha ku saha, ntacyo mukora ngo muyikure mu nkengero zacu. Ibyo byose turabirambiwe, niba mushaka kugira ngo tubafate neza nimuyikure Kanyabayonga n'utundi duce tudukikije ubundi mutwereke ko mushoboye. Ibyo bikorwa byanyu muvuga ko mukora muhoza hano abasirikare ndetse n'ibindi byinshi bimaze iki, uvugira abaturage bo muri ako gace niko komeza kubaza Ifashe. Mugingo bamaze kubona neza ko badashobokanye na M23 ndetse ngo badashobora no kwikura muri ako gace, ibyo byose byatumye abaturage ngo bongera kwirara mu mihanda bashigikiye M23 ahubwo kizi kahafata bikarangira, aho kugira ngo babeho mu bwoba bukomeye ngo bizeye neza ko isaha iyo yose ngo urupfu rugomba kubasatira mu buryo bukomeye. Ibyo bikaba ikibazo gihangayikishije neza ubutegetsi
butegetsi bwongeye kumva amagambo akomeye y'abaturage kugeza ubukuru aka kanya bundi bagatetezwa nuko ubu bashobora gufashwa maze ubundi bakabashigikira bikaba nk'umutundi duce dore twariye rubero yose ikabivuyemo ibintu bikabihinduye isura noneho kugeza ubu kukigwa kimirwano FARDC ngiribaza uko ibitangiza imirwano mu gihe 23 yiretse ngiyatake maze ubundi yereka igihandure mu buryo bukomeye isasu rivuga ibintu bihindura isura mu iminsi kugeza ubu imbunda zisa nk'izacecekeshejwe M23 ikitegura bikomeye ikajya muri pozisiyo zikomeye maze ubundi FARDC ikabura makuru ibikorwa kugeza ubibera muri aka gace ku buryo itazi neza ngizahera hehe za kuri M23 mugene yo kandi bizwi neza ko iryamye amajanja kandi ibikorwa byo byose bizaba biri ku rwego rwa nyuma bw'ibikorwa byo kwirwanaho dore ko no muri iyi minsi noneho ibintu byamaze guhindura isura ngo ntabyo kwihishira cyangwa kongera kurwana basa nkaho kugeza ubu ngo bari gushiramo akanyamuneza cyangwa se ibindi byari byo byose ko ubu ni imirwano nta kindi nta nibyo gutekereza ibindi ibyo biganiro byo byamaze kuvamo nk'uko bikomeje gutangazwa ubutumwa bwa Sadc buri ku butaka bwa DRC bwiswe Same DRC nanone ubutumwa ngo nibwo bugomba kuzafasha FARDC kurwanya M23 by'umwihariko ngo bakayikura muri aka gace kiswe neza neza butembo ariko niba bizashoboka nta wubizi kuko ibikorwa bimaze kuba binini cyane kandi ku rwego rwa nyuma bitewe n'intwaro M23 yakuye muri utu duce igomba kuzarwanisha yirukanka n'abasirikare ba FARDC si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ndaruhutse domi mwese mwari muzi ko ayobora wazarindo ubu numwe mu bafatiwe ibihano bikomeye cyane n'umuryango umwe bw'ibihugu by'Uburayi EU ni ibihano bihambaye birimo kudakandagira mu bihugu byo mu burengerazuba bwisi gufatwa nk'umuntu wakoze ibikorwa bibi cyane byatumye abaturage bahunga ndetse ashizwe ku rutonde rw'abakora iterabwoba ku butaka bwa Congo ku buryo ngo igisirikare cya Congo kitemerewe kwifatanya nawe kandi bizwi neza ko ngo yarafatiye runini bikomeye cyane FARDC ahubwo hari kwibazwa bati ese FARDC iraza kumurika cyangwa ubwe ngaraza kwivana ku ruhande rwa FARDC ariko uyu mugabo yakunze kumvikana avuga ko ibikorwa bye byose akora ngo ari ugukomeza kwirwanira nta kindi dore ko ngo nta mutungo n'umwe ngatunze mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi cyangwa ahandi hantu hariho hose ariko uyu mutoni wa perezida Félix Antoine Tshisekedi haribazwa koko niba ibikorwa bye bigiye gukomeza cyangwa se azagiraho akabivamo byose byaviranye mu gihe ibikorwa bye byose kugeza ngo byakomeje kurangwa n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byahitanye abaturage bigatera ubuhunzi arasesengurwa kugeza nk'umuntu utwara iterabwoba rikaze cyane uyu generali Opto Karame yamaze kongera kuba ubu iciro ry'imigani ku butaka bwa Congo ubu haribazwa niba Monisco nayo izongera kwemera kubana na FARDC mu bunyanga bwo n'ibikorwa kugeza ubu byose bidashigikirwamo n'imiryango mpuzamahanga bikayoberana ese ibikorwa kugeza ubu bigomba gufatanwamo n'aba bagabo kugeza ubu byo bizafatwa hehe M23 muyizere neza ko kugeza ubu ngo igomba gutabara Congo byange bikunde ititaye ku mbaraga n'ubushobozi kugeza ubu bwakomeje kongererwa igisirikare mu buryo bukomeye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande gushidikanya kurimo cyangwa se kongera kureba ku ruhande bamwe mu batuye igoma kugeza ubu bazi bigiye kuba batangiye kuyihunga byanyabyo nyuma y'umwuka mu bukomeye cyane ukomeje kumvikana n'amakuru ari guca ibintu by'umwihariko kugeza ubu yahamagara M23 ngo ubu noneho ibintu byamaze guhindura isura mu buryo bukomeye nta kabuza nta n'igisibije M23 iraje yinjire muri uyu mujyi vuba na bwango mu bikorwa bidasanzwe na operasiyo za gisirikare ubu rupfu rwanutse byanyabyo ku kigwa cyemerwa n'ibintu n'ishambaride muri bombarde zikomeye cyane z'ibisasu karundura rajya mu yigema za nyazo ibyo byose turaje tubivuge M23 neza neza Isake no kwatsa umuriro bya nyabyo operasiyo Springbok kugeza ubu yasubukuwe na Monisco abasirikare ba FDLR abasirikare b'Abarundi ndetse na koalisiyo zose za FARDC biri gutuma M23 yataka noneho Isake bya nyabyo ikuramo intera ku yindi imanuka yerekeza mugunga mu kurwana noneho kutarimo kwihishira na gake muri bya bikorwa byose bidasanzwe bya gisirikare ubu byamaze guhindura isura mu buryo bukomeye ku kibuga cy'imirwano amakuru atajenjetse na gake kuri ibi bikorwa byose bya gisirikare na operasiyo akantu ku kandi turaje tuyakubwira wowe nshuti yacu akadasohoka nanone kandi ngo tukubwire uko bimeze kugeza ubu ibintu bihinduye isura nyuma yuko Tshisekedi yongeye kuvuga amagambo akakaye yuko atazigira aganira na M23 gahunda ni ukwerekeza igoma igacakirwa ubundi ibintu bikongera bikajya neza neza mu buryo nk'uko byamaze gutegurwa kugeza ubu amakuru akomeye cyane yo turayafite si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande biravugwa neza ko M23 nyuma yuko ikoze ibikorwa bidasanzwe ikereka
kwegukana neza neza intebe y'ubwami yicayeho neza ku bikorwa bya gisirikare muri teritwari ya Rucuru. Yatangiye gucyura impunzi izivana mu bihugu by'abaturanyi. Ibyo bihugu ni ibihe? Ni ibikorwa bikomeye cyane M23 itangiye nyuma y'ibikorwa byinshi yakomeje gusezeranya abaturage neza bakomeje kuba mu buhunzi imyaka myinshi. Ibikorwa bya gisirikare irimo kugeza ubu bigiye gushyirwa ku yindi ntera ku rwego rwa nyuma ku buryo ibintu birongera bigasubira neza ku murongo ku butaka bwa Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone Perezida Tshisekedi agikandagira neza ku butaka bwa Kongo avuye mu Bubiligi aho yaragiye kwivuriza akagikandagira muri Paris des Nations. Abaminisitiri bakakira habacitsemo ibice bibiri umwuka mu burongera uravuga ivumbi riratumuka nyuma y'amakuru mabi yamusanganijwe amubwira ukuntu ishaka rye ryamaze gucikamo ibice mu buryo bukomeye nyuma y'uko abarigize bigaragambije mu buryo bukomeye agasanga inyubako y'ishaka EDPS kugeza uburyo yahindutse umusaka mu buryo bukomeye bitewe n'imirwano karundura yahabereye bamwe bakanapfa ivumbi rigatumuka yabuze yacira na yamira n'ubundi abonaje mu muriro waka mu buryo bukomeye. Ese uwo muriro wakijwe na bande kugeza ubu byifashe gute? Byose turabifite gatanu kuri gatanu ni mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi. Ikaze none mwese nshuti zacu z'akadasohoka twongere duhure turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze mwibuke kubana natwe mu kandi like subscribe ni kuri buto mutuku mukore no kuzugira maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Na masaha make ashize noneho inkuru ibaye ikimomo mu buryo bukomeye cyane ku butaka bwa Kongo ariko by'umwihariko igoma mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Amakuru asakaye mu baturage hose ko M23 noneho ubu ngubu yamaze ngo kurya amavuye mu buryo bukomeye nyuma y'uko ngo Tshisekedi bihuhuye mu buryo bwa nyuma maze akemeza ko atazigira aganira n'uyu mutwe w'inyeshyamba ngo uko byagenda kose ngo keretse ngo aba yatakiri perezida w'iki gihugu. Ibi byose ngo bikiye M23 kwinjira mu ntambara mu buryo bweruye kuko ngo yari yiteze neza ko Tshisekedi byibura gifite agatima ndetse azanasubiza agatima impembero ngo akamenya neza ko ibikorwa M23 irimo ngo kugeza ubu bifite akamaro gakomeye akemera kuganira nabo. Ariko ngo bicyanga urugamba nta handi rwese rwerekezwa n'imitima y'aba M23 yose yose yerekezwa igoma babona ko urugamba rwahise rukara mu buryo bukomeye cyane nyuma yo kumva ko kandi haba imiryango mpuzamahanga yamaze kubyivangamo mu buryo bukomeye by'umwihariko UN yahaye uburenganzira na go ahead abasirikare ba MONUSCO bari ku butaka bwa Kongo ngo barwanye mu buryo bukomeye. Icyuka kibiriro kinjigoma abaturage maze ubundi batangira gukoroshana bose babwirwa ibikorwa bikomeye bya M23 bavuga ko ubu ngubu byamaze guhindura isura mu buryo bukomeye banababwira impamvu kugeza ngo bakakwiye kuba bitega ko goma igiye gufatwa byanyabyo kuko M23 yamaze kurya akarungo mu buryo bukomeye muti biteye biterero kugeza ubu abasirikare ndetse ngo n'abakomando ba M23 bacyumva aya makuru n'ibikorwa bikomeye cyane kugeza ubu byose bigiye gutegurwa na Ifashe buretse gufatirana kugeza ubu bakongera bakajya neza riza mu bice sanswe bagenzura bikikije goma dore ko banayinize mu